Reka tubashimira abadukurikira ku Ibendera TV. Turi kumwe rero na Aimable Sandro Abdou, umuvugizi wa Aga Rwanda Network, n'urugaga rw'abavuzi gakondo mu Rwanda. Reka tumwakire rero ku Ibendera TV, hanyuma tugirane ikiganiro atubwire ikimugenza muri aka kanya. Ikaze ku Ibendera TV, hanyuma utangire utubwire ikikugenza. Murakoze ko mu ijambo umunyamakuru Ibendera TV. Nitwa Tuyisenge Aimable Sandro Abdou, ndi umuvugizi w'ihuriro ry'abavuzi gakondo mu Rwanda ryitwa Aga Rwanda Network. Ni ihuriro rero rifite reference u Rwanda mu gihugu cy'u Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni ihuriro na Minisante igenderaho, cyane ko yaduhaye agreement provisoire, icyemezo cy'agateganyo cyo mu 2011, nacyo tugenderaho uyu munsi. Nyuma yaho Minisante ibonye ko dufite statut, aho komite nshyashya yatorwaga muri 2011 gatorwa kuri François d'Assise, hari uhagarariye minister yitwa Patrick Mwesigi ubakora muri East Africa. Ni gutyo ihuriro ryatangiye, ikicaro gikuru cy'abagara mu Gitega. Twaje gukomeza rero, hajyaho komite ya Gafaranga nayo irakomeza, iza kweguzwa niba nyakubahwa ministre Dr. Nyuma uraje gutorwa komite ya Gertrude Nyirabineza, minister nawe aza gushyiraho lettre n'ubundi gashumba confirma ya komite. Icyaje rero kubaho nuko nyuma ya komite yemejwe, muri iyo barwa harimo amayerere cyangwa amakosa, aho Gertrude yagize amajwi 168 kwijana, namwe amajwi nagabaho. Habaho kandi vice president agira 48. Mujye ibarwa honorable minister yari yanditse gashumba, yasabaga abantu 30 bagize uturere kubaza gutora. Haza rero gutorwa abantu nanone mu nama, batubwira ko ari abantu intumwa za minister harimo witwa Claude n'abandi, ko hatowe abantu 5. Tubasaba ibibarwa nibayiduha. Babantu 5 biteranyije n'ubundi rero haba abantu 150. Babantu waje kubarenga 160 nanga hafi 200. Kubwanjye ayo matora ntago yubahirijwe. Niba rwandikiye minister, mfite kopi yayo nazibazanira, garaza ko amatora agiye gukorwa atubahirije. Nyuma rero komite baye abantu baratowe 2019, hazamo na covid. Gertrude yaje gukora amabarura mu gihugu avuga yuko ashyigikiwe na Minisante, ariko nekereza ko n'umuvugi wa Minisante muzamubaza. Ibarura rya mbere ryabaye 2019, dufite report yayo, ariko nzi ko uyu munsi waje Gertrude report batayigaragaza. Dufite ibintu biri soft, dufite n'igitabo naragitanze, avuga ko yafatije n'ikigo nyarwanda kijyanye no gukora amarangamuntu. Ibyo byose nibyo baje gufana komite, afungisha Munyentwari Bosco amushinja ngo kurya umutungo n'inyandiko mimbano. Aza n'umunyamabanga no mu bibarwa minisitiri arimo, avamo aramwirukana. Kandi namwe uko mubizi, minisitiri neba yemeje komite, hakagira umuntu weguzwa inteko nibikora, noneho minisitiri akabikonfirma. Gertrude rero yabikoze ku giti cye, kandi nta nubwo yigeze yeguzwa kuko yabaye umwere. Nyuma rero mu gihe gishize, mu kwezi gushize, ndabyuka ko ari inyamakuru Ibendera mwarimo, hari igisabo cyari gihari n'inyamakuru byinshi. Nubwo icyo gihe rero Uwimana Betty vice president waje kumusimbura mu nteko rusange ya tariki 8 z'ukwa 3/2022, abanyamuryango kuba mutereye icyizere arasimburwa. Kandi nteko rusange n'urwego rukuru niho rero yaje gufungurwa, ajya muri RIB ku cyicaro gikuru, arafungurwa, ava mu bugenzacyaha ajya mu bushinjacyaha, urukiko ruramufungura. Ubu azaburana mu mizi imbere muri detention. Bivuga ko rero icyo cyose utaramwa n'icyaha ubu uri umuyobozi, icyo cyose utaramwa n'icyaha ubu cyuri umwere. Twatunguye no kubona ejo bundi rero dufite ikiganiro n'abanyamakuru, yohereza abantu turabakira, tumenya bagenza turabareka. Nyuma ejo bundi yanditse barwandikira Teni Tutu muri iyo hoteli dukora inama muri Nyakabanda ko bagomba gufunga. Iyi barwa yanditse nayo turayibaha. Ni gute wandika ibarwa ukamenyesha ngo RPF kwego igihugu, nkaho umuryango utagira chairman mu kumurenge cyangwa ku karere, arangiza amenyesha Kicukiro kandi inama izabera muri Nyarugenge. Yandikiye akarere ka Nyarugenge kubera ubuyobozi bwa Nyarugenge n'ubushishozi nibabiha agaciro, aho yagenda gashinja Beata ko akorana n'imitwe yo hanze irwanya igihugu, ariko inzego zibishinzwe zirari kandi ziracyabikurikirana. Kandi icyaha ni gatozi, umuntu yakoze icyaha ni ku giti cye, nta hantu bihuriye n'ihuriro. Ngira ngo inteko imuhagarika mwari muhari, abantu bari benshi, amashusho muzayagaragaze. Inzego zose yazihagarariwe za komite, yewe na perezida wa Nyemuramaka yari ahari umwungirije, agaragaza ko agomba kugirirwa icyizere. Uyu munsi yaragumye gutsimbara, agaragaza ko ashyigikiwe na Minisante. Dushigaje kuzaka Minisante audience, tukagaragaza Minisante
aho nayo imushyiki ko nta barwayi minisante turabona. Ariko ejo bundi hari umunyamakuru w'igisabo yabwiye yuko afite barwayi minisante ari mpamvu ajya no mu by'itegeko. Ariko ndashimira leta y'u Rwanda yadutekerejeho na minisante. Nta mupereza w'akarere n'umwe w'akarere utarigeze ajya kugira gute kujya kwiga kuri iyo ngingo. Nanjye ubwo nagiye inshuro zigera kuri 3 enye nyuma twaje kwiga ibyo bita ethique, mboneye no kwamenyesha ko itegeko riri kunonosorwa kandi hari polisi igenga itegeko. Nyeri cyari kituzanya hangana kugira ngo tubasobanurire ibibazo biri mu ihuriro. Kugeza umunsi Nyirabineza Gertrude yaregujwe ku buryo bwemewe n'amategeko. Hari nibarwa ya wisi yamumenyesheje yasinyeho n'ubushize hagaritse umunyamabanga Munyentwari, twifasha umunyamategeko wacu nawe arongera aramwandikira arabigaragaza. Ahubwo wari guhunga imitungo agahunga ububasha. Iyo hagaritswe mu kwibubasha ni ikibazo. Ejo bundi Musanze hari umukecuru waje mu nteko ejo bundi agaragaza ko bamuhaye umupira bamugurisha ibyangombwa. Mu gihugu cyose mukore namwe iperereza nta hantu hagaragaza ko umuntu yanditse resi, bari kwaka amafaranga abantu bagenda bagashyira logo ya minisante ikirango cy'igihugu ku byangombwa byaga, kandi nta buzima gatozi dufite uretse stati. Ibyo byose ni ukwibubasha n'ibirango. Hari nabo bagenda bajyana mu bundi buryo, hari inzego zizabikurikirana babwira abantu tumuze tubajyana hanana atari byo. Harimo abantu nka Obedi bari aho ngaho za Musanze, hari ejo bundi Ngororero baduhamagaye. Ariko byose turi kubishyira ku murongo kandi tuzi ko inzego nkuru zizabidufashamo. Kugeza uyu munsi rero Gertrude ku mugaragaro ndabitangaje umuhagarariye ihuriro yarahagaritswe kuko minisante iratureberera, ariko ntago minisante ivuguriza inteko rusange y'abavuzi. Kigaragara abantu muri ministeri bashaka ko bataza amakuru y'aho ikibazo kiri. Turasaba ko mudukorera ubuvugizi, natwe ubwacu turateganya gukomanga bakaduha umwanya. Ikibazo yo kinaniranye hari izindi nzego zidukuriye zikijyamo. Ntago umuntu yarahagaritswe akagumya kwaka abaturage biba bimeze nk'inyandiko mu mbano. None yatwibiye icyicaro aho yakivanye hano Nyabisindu akijyana Kicukiro. Uyu munsi tariki ya none tariki 15 niho twabonye icyicaro cyacu. Tujyana n'abanyamakuru bamwe yamera nk'aho batera iterabwoba banga no gukora inkuru tubasigana nabo. Ni impamvu abandi mwabonye mwakoze inkuru. Icyicaro rya Nyabisindu cyari gihari kugira ngo uhindure icyicaro ni inteko rusange ibyemeza cyangwa biri bya gatatu. Nta hantu twigeze tubyemeza. Hari Kicukiro ari gukora muri inzu ya Narda House. Naho uyu munsi twahamenye tugiye kwandikira inzego zibishinzwe, tugiye kwandikira umurenge cyangwa akarere badufashe kubona icyicaro cyacu. Nibyanga turiyambaza RIB cyangwa polisi kuko icyicaro sike yaregujwe. Ubwo namwe turaza ko mudukorera ubuvugizi kuko araho mwagera tutabasha kugera. Ariko Gertrude yaregujwe kuzenguruka igihugu yakabanyarwanda amafaranga mubireke. Umuntu kwaka amafaranga adafite impapuro n'aba ari gukoresha urwo rutonde turarubaha. N'iryo tangazo yanyuje kuri RBA. Uyu munsi yari afite iyo nama ategura umunsi mukuru w'abavuzi gakondo ashaka guhuza n'umuganura. Ntago umunsi nyafurika w'ubuvuzi gakondo urumva n'umunsi mpuzamahanga umuntu awuhindura ngo awuzane imbere. None se wakora isabukuru mbere cyangwa ahubwo isabukuru wazayikora nyuma? Niba naravuze tariki wenda 10 ntazayikora na 10 zina, ariko ntago ayikora tariki 5 kuba utaravuka. Ibyo ni ukugira ngo bitazagaragara umunsi. Ndasaba rero Nirida, Inesi, Rema, ibigo byose bidufasha na minisante gukurikirana ibyo umunsi mukuru. Umunsi mukuru ugomba kubera iki dufite ko tubutegura, ariko nekereza ko leta dufite n'imiyoborere myiza. Umuntu atagumya kugaragaza abantu hagati agaragaza ko yatowe kandi yaregujwe. Hagomye kureba impamvu uwo muntu yegujwe akareba n'ikibazo. Ariko natwe dufite umunyamategeko wacu ntabwo twicaye. Inteko y'ubushize abanyamuryango basabye ko hazatangwa ikirego. Ikirego rero kiri gutegurwa kizatangwa na Gertrude nawe akurikirane nkuko yatanze n'abandi ko bakurikirana. Ariko ibi byagenda abwira abanyamuryango yakoze urutonde rw'abantu ngo barwanya ngo leta n'iki. Ntago abavuzi gakondo barwanya leta ahubwo bafasha leta bakanayishyigikira. Ari niyo mpamvu ku murongo wacu ejo bundi twagaragaje ibijyanye na mituweli Ejo Heza, ibijyanye n'umuryango wa RPF, tugaragaza ibijyanye na nuko gahunda imeze na konte yaragiye ayifata yita Ikimina ku giti cye. Ejo bundi arahindura rogo yari iriho ntago ari ikiriho, arongera arahindura konte, kandi muzi ko urwego rukuru ari urwo ngurwo. Rero numvisha umunyamakuru umwe wa Kigali Today ameze nk'uri ku ruhande rwa Kizimana nakomerezaho, ariko namusubije yuko kuko simutinya, ni umunyamakuru utakoze umwuga, aho yaje no gusubira inyuma akajya kumureba yihishe bwishwa. Ibyo ni ibintu nangaje. Nawe ubwe rwose yambwiye ngo ntago yakora iyo nkuru nta kibazo, ariko nagira ngo bimubwiye nawe inkuru nanayisoma. Agarwanda network yavuze ko ari ubwa mbere igize biro. Ntago igize biro, ko ari batatu tubivuga.
Aga Rwanda Network yatangiye ifite biro mu Gitega, dukomereza ku Ruyenzi, iza kujya Kabeza, iva Kabeza ijya Kimironko, niho twari tuzi kwiri. Uyu munsi wa none kunageje rero Kicukiro hariya, ntago tubizi ukuntu yahageze rwose hariya hepfo. Ni mpamvu tugiye kurikirana biro yacu, dukurikirana n'ibyo bindi. Mbone kubwira rero abavuzi gakondo bahagarike gutanga amafaranga, bahagarike kugura iyo mipira, zira rogo ntago zemewe, kereka niba ari indi company byo birashoboka. Ariko cyitwa agabyo ntago ari byo, kuko twaganye n'abanyamakuru batatu, wa Gisabo, wa Sarusi n'uwa Kigali Today. Wa Kigali Today abanza kwinjiramo, tumubwiye ngo naze mbanze muge ko njya uramutumi atindamo. Bagezemo imbere babandi babiri bajya mu kumba, basigwa Gisabo hanze. Cyo bavuganye tubizi, bagaretse babwira ngo nta nkuru yawe turi bukore. Ndavuga ni murakoze. Inkuru saga hato n'uburenganzira bw'umunyamakuru, ngo ni inkuru irimo amakimbirane, n'ubwa mbere amakimbirane abayose. Ahubwo mwagombye kureba amakimbirane mukatuvugira n'uruhande rutari mu murongo, mukatugira inama niba ari twebwe niba ari we, kugira ngo mudufashe mu buvugizi no kunoza imikorere n'imikoranire. Ikintu nyine ejo bundi umunyamakuru dufite conference de presse kiganiro mbwirwarame, hari umunyamakuru w'Igisabo w'umusaza simwibuka, n'inkuru yarasohotse, yamubaje ko yegujwe, aravuga ngo babona abateka mutwe. Ntago turabateka mutwe, turabaga yubashye, dufite n'imiryango yacu twubaha, naho dukorera n'akandi kazi katarakuvuvuzi, cyo banza kimenye. Hari n'abavuzi bakora mu nzego za leta n'izindi nzego zitandukanye, kandi tuvura abantu bagakira, kandi tuvura harimo n'abayobozi. Ikigaragara uyu munsi yavuze ko Minisante yamuhaye ibarwa. Minisante ifite abanyamategeko, ifite ushinzwe ubuvuzi Joel arahari, mwazamubaza iyo barwa niba hari bazayitwereka. Atari iriya barwa Dr yanditse Gashumba agaragaza ko yemeye komite. None se ko namwe muri abayobozi wabonye umuntu yemejwe na Minisante, sibyo ahagarika abandi, cyangwa ni Minisante agombye kumuhagarika n'inteko? Wese afite ububasha bwo guhagarika komite nyobozi, komite nyemuramaka, ngenzuzi, agahagarika n'abahagarariye uturere bafite amabarwa y'uturere yatanzwe. Kugeza uyu munsi waravuga ko ari Minisante iri inyuma ye. Ubwo natwe turateganya gusaba Minister Audience kazatubwira, ariko hari inzego nyinshi na Minisante bidashobotse twajya primature. Audience turayisaba bitarenze kuwa mbere, kuko ministre n'ubundi yaratwakiriye, turamushimiye, aduha izindi nzego. Nuvuga ngo vice president, nyemuramaka na ngenzuzi, hari izindi nzego nuva barahuye na DG, ntabwo nari ndiyo, bahura na Joel baravuganye. Ariko ubushize babajije ushinzwe ubuvugizi muri Minisante avuga ko atabizi, nabwo byaba ari ikibazo, kandi ari ikibazo ministre yamanuye hasi. Ahubwo ikigaragara ministre ntabwo arabona raporo y'ibyo bibazo uko bimeze, kuko ngiye ubushize ariho twavuganye muri Minisante, navuze izina aha, mubwira ko mutaje mu nama yacu mugaragaza itegeko n'amabwiriza bimeze bite. Warambwira turi kuri ruhande, nge nta ruhande ndiho, ahubwo ndi muri komite yeguje Gertrude kubera ko atari bibarije amabwiriza. Nta bindi bintu byari bihari, nta ruhande, kuko ntago dufite amashyaka, ntabwo dufitemo ibice bibiri. Umuntu yarogujwe, wese yaramumenyesheje, ibarwa irahari, nyuma yongera kwandika tukifasha umunyamategeko. Rero ministre ejo bundi ajya guhagarika, nekeza ko inama yacu ya mbere mwari muyirimo, twagaragaje icyo Minisante dushaka, twakivuzeho, mukora n'inkuru yayo mu kiganiro mbwirwaruhamwe. Ndibuka ko televiziyo y'u Rwanda yatubaje ngo bimeze bite. Uwo munsi akarere ka Nyarugenge kadusabye kurwanya akajagari, twarabikoze, tumaze iminsi dufata abantu bari kugenda basohora no baka ibyangombwa. Ejo bundi Honorable Minister agaragaza ko hagomba kugira gute abajya ku maradiyo n'amateleviziyo. Ibyo byaravuzwe, twarabivugaga. Rero uvuze ngo mu ruhande rwacu twebwe ntabwo tuje turwanya gahunda za leta, ntibizanashoboka ko abavuzi gakondo turimo ingeri zose ushobora kubuza. Dufitemo abademobe, dufitemo abadokiteri, dufitemo abantu bize gakondo, ntago bivuga ngo ufite amashuri, ariko hari abazamu n'ubushaka no kubimenya. Dufite abantu b'abadokiteri bize doctora i Butare, uyu munsi bakabavura na gakondo. Ntago ari ibintu byo gushakisha. Kinda kwibutsa ko umunsi mukuru wavuze gakondo ujya kuba tuwutangira 2012 i Gasanze, ni mu karere ka Nyanza, hano bita Busasamana. Abudarame hari Minisante yaduteye inkunga, iyinyuza hehe? Iyinyuza hariya muri mu karere. Byari ibintu byiza. We mesi iraza, tumva iragara no bitatu Tuyisenge, Minister uyu munsi Uzieri wa finance niba nibeshye yari yungirije Binagwaho Agnes, tumushimira ko yanadufashije kuba tugeza hano, ko yagiye batuba hafi. None se wambwira gute ni umunsi warabaye umuntu agashaka kugarura imbere? Ubwo turashaka gusaba ministre adufashe kubuzana imbere, arabuzana nkandi ko atakira umuyobozi. None ministre nawe azaduha ibarwa igaragaza ko komite yacu itemewe, none badusobanure abavuzi gakondo bave no mu girahiro. Ariko nzi neza ko
minisitiri afite abatekinisiye, yego ariho mu buryo butemewe, agiye gukora umunsi mukuru mu buryo butemewe, kuko umunsi ni umunsi nyafurika mpuzamahanga uba ku itariki 31 z'ukwezi kwa munani, agiye kuyizana kuri tariki 4 z'ukwa munani, kuko azi ko abantu ashaka nko gucurana, kucya curana. Ntabwo rero twicaye busa, niba ngombwa turagana RIB n'izindi nzego z'iperereza zidufashe, ntabwo umuntu umwe yazengereza igihugu abaturage bameze nk'iyahamuka. Turateganya gusaba audience, tuzababwira uko byagenze kandi murakoze.